ibiyaga bigari tiv ibiyaga bigari tiv ahangaha naho ugiye kuzajya uhatwumva ku nkuru zimwe na zimwe zikomeye cyane zireba akarere k'ibiyaga bigari by'umwariko nkuko shene yacu yitwa ibiyaga bigai tv kuzajya wumva inkuru za politike inkuru zijyanye n'umutekano inkuru zijyanye n'intambara ndetse na dipolomasi tukibanda mu karere k'ibiyaga bigari nyine nkuko izina rya shene yacu ritwa bakunzi bacu tubahaye ikaze bibaye ngombwa ko tugaruka rero ninkuru ikomeye cyane n'iyo ifits dore yuko umutwe nyishyamba wa emu makumyabiri na gatatu wagaragaye ufite intama intama y'ibara rimwe bakunzi bacu intama ikaba ifite igisobanuro gikomeye cyane iyi ntama y'ibara rimwe ifite ibara ry'umweru ry'umweru cyane yagaragaye iri kumwe n'umutwe Nyeshyamba wa emu makumyabiri na gatatu benshi kandi bakunzi bacu bari kubihuza n'intama ingabo zahoze ari iza arapiyeyi ubungubu zigiye zitwa aradiyefu zabo ubwo zabohoraga igihugu cy'u rwanda dore yuko ni sitarago imeze kimwe bakunzi bacu rero intama mu busanzwe ubu ubungubu bari kumbo barabihuza intama mu busanzwe ni itungo ry'amahoro ni itungo ribana n'abandi matungo neza bakunzi bacu rero umutwe nyashyamba wa emakwi mirongo itatu ku munsi w'ejo wagaragaye uri kumwe n'intama ikikijwe bikomeye cyane n'abasirikare ndetse kandi banayirenze ni intama ifite ibara ry'umweru bakunzi bacu barimo barabi byahise bise biba ngombwa yuko tubihuza ndetse n'abantu benshi barimo bagenda babihuza n'intama yagaragaye mu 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 mwaka myaka mwaka wa 1994 ubwo ingabo zari za RPA zabohoraga igihugu cy'u rwanda bungubuniya rdf yabohoraga igihugu cy'u rwanda ihagarika jenoside yakora e, 1994 izo ngabo za RPA e, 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 na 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 za nazo zagaragaye zifite intama nayo y'umweru yu bakunze bacu benshi barimo abasesenshibarimabisesengu bitandukanye ariko kandi bakunzi bacu mbazaniye iyi nkuru ngiye kwibasomera maze umutima nama wawe usesengura uko ushaka ariko kandi n'amaso yawe araguha ni ifoto mu by'ukuri namwe murabibona iyi foto ya mbere sinzi niba igaragara neza ifoto ya mbere iragaragara rora nkunda afite intama rora nkunda murabizi yuko igeze kukurira impapuro na gatatu ifoto yindi murabona ku munsi w'ejo emu makumyabiri na gatatu imbere ya suti rutani makenga nawe ari kumwe n’intama y'umweru arapiyeyi nayo mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda murabibona ko nayo ari kumwe n’intama y'umweru abakozi bacu reka mbasomere iyi nkuru uburyo barimo barabihuza ariko kandi gusesengura ntabwo ndi busesengure ahubwo nawe ufite umwanya wo gusesengura mu mutima wawe ndetse ushobo no kuzakuduhereza komenti zawe maze ugatubwira ubusesenguzi bwawe bakunzi bacu intama mu busanzwe n'itungo rigira amahoro ni itungo ribana n'andi matungwe neza rpa cyangwa izahuze ari ingabo z'u rwanda rdf bungbu zigezitwa rdf bari bafite agatama benshi bitagabugundo ingabo z'u rwanda rpa ubwo zafataga igihugu zibohora leta mbi yariyobowe na juvenal habyarimana ubwo yakoraga Jenoside Arapiye yari ifite agatama benshi bitaga rugondo rimwe aka gatama kakurikiye inkotanyi inkotanyi ni ingabo za arapiyeyi maze izo gatama k'umweru mubona kigeze gakurikira inkotanyi ntikongera kuhava kubava iruhande kugeza bafashe igihugu bakunze bacu ni agatama kikundiye ingabo z'u rwanda iriya ntama rero yari iri kumwe na afc na em makumyabiri na gatatu ku munsi w'ejo yatumye abantu benshi cyane benshi cyane bayiguha mu kantu bahita bibuka esitarago cyangwa urugamba ingabo za arapiyeyi zarwanye kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda na mirongo cyenda kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo cyenda na kane dore ko bose impamvu bafashe imbunda zose zisa ubundi intama isanga abantu ngo bafite amahoro ngo n'ubupfura iyi nama yagaragaye ku munsi w'ejo i icururu ahantu hitwa nyongera yari iri kumwe n'abo muri afc na emakuru n'itatu n'abaturage benshi muri rusange bakunzi bacu twagerageje gukora ubushakashatsi no gucukumbara iby'inkuru tubaza umuvugizi wa emakuru itatu iby'iyi ntama kugira ngo turebe niba ari intama yabakurikiye nk'uko byagenze kuri arapiye cyangwa ingabo zafashe zabohoye u rwanda maze bakunzi bacu ntabwo turabasha kubona igisubizo gusa turagenda tubikurikirana gusa iyi ntama benshi mu basesengura barimo baribaza uburyo umutwe nyashyamba wa mwaka w'ibihumbi bitatu urimo uragendana iyi kandi intama yibara rimwe abakozi bacu benshi bagasesengura bakagira ati umutwe nyashyamba wa mwaka w'ibihumbi bitatu ushobora kuba uri gukoresha izindi mbaraga z'umwijima imbaraga bakozi bacu zitari za kimuntu bakagira bati intama ni n'itungo ubundi n'ubwo ari itungo ry'amahoro ni itungo benshi bakoresha baraguza benshi bakoresha imbaraga zubupfumu ngo niyo mpamvu mubona beshi baka btangiye kbrira cyabsaa igisirikare cyaosasa gukoresha imbaraga zose zishoboka kugira baebarasa iriya nama bityo yacika intege mu buryo burambi kuko ntama ishobora kuba ariyo iri gutanga umutindo ya imbaag kumute w'inyeshyamba wa tureba tu. ubu ntama na e, e, nama yagiye igaragaza ifite ariko kandi bakunzi bacureka ugezeho andi magambo yashyizwe hanze na byumwe e, ari kubwo bakoraga ruriya rugendo bise urwo kubohora kongo ukibaza mu byo kuri kongo irimo iraboshwe bakunzi bacu muzabikorwayuro ry'imitwe ya politike niya gisirikare rya FC ff kongo g yyooye urugendo rwiswe urwo kubohora repblikademokrasiyakongo ni urugendo rwabaye kuitarikia 2024 rwitarwe bayobozi batandukanye ba afc3 ya abaturage banyuranye ndetse n'abasirikare ba m3 rwakuree mu gace ka nyongera rugana rucuru aho abarukoraga bari bafite akanya muneza baririmba indirimbo zitandukanye zikunze kwifashishwa n'abasirikare ubuyobozi bwa em3 bwasezeranyije abanyekongo ko ngo bwiteguye kubageza kuri demokarasi ubwigenge ndetse no kubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu bakunzi bacu ariko kandi mu by'ukuri ushobora gusanga imokota turi gukoresha diporomasi ndetse no kugira ngo bigarurire imitima y'abaturage batandukanye ni urugendo bavuga ko ngo rushimangira icyizere no kwigira kw'aba baharanira kubaka ngo hazaza habo aho bari mu baturage ahabwa agaciro uko bikwiye muri we ruguru y'umwaka wa bibiri na makumyabiri na kane ni ukwezi kwashize ku biremwihanga yari yatangaje ko ihuriro ryabo ribabajwe n'umutekano muke uri mu gihugu cyabo ngo by'umwihariko mu ntara ziri mu burasirazuba kandi ko barenga z'ubuyobozi bubi uburenganya abaturage bakanasahura umutungo yagize ati aho gukemura ibibazo letakinshase yahisemo gucamo ibi c'abanyekongo guha intebe ivangura inzara ubujura no gusahura umutungo kwica abanyapolitike no gukoresha ubutabera abakunzi bacu ibi byose

emu maau bivuze mu kwezi kwa gatatu ariko maginga ya ngaya FDC ikaba mu by'ukuri yarabazibiye bikomeye cyane rimwe na rimwe n'uduce twinshire twa emu makumyabii bakaba baratwambuwe ndetse twakubwira nka kibirizi ndetse n'umutundi duce dutandukanye bakunzi bacu rero uyu ikoroneye intanga rezo kuvuga ngo tuzaza ngo ucyinshasa ngo kugira ngo dushyireho ubutegetsi bw'igihugu kubera ko turi mu kararengane ubukungu bwose ngo bukoreshwa icyinshasa ngo bukanyerezwa kuvaho e makumyabiri na tatu yinjiriye muri ihuriro ry'imitwe yitwaje intwaro n'iya politiki rya efuse yagaragaje by'umwihariko kwigaragaza mu baturage ndetse no ku mbuga nkoranyambaga bigafatwa nk'ikimenyetso cy'uwatuma ko ikoroneye intanga waje muri e makumyabiri na gatatu kugira ngo akomeze deparitema ijyanye n'inoza mu bantu hagati n'abaturage kubera yuko abaturage ntabwo byagaragaraga ko bishimiye umutwe w'inyeshyamba wa ee mu makumyabiri na gatatu kenshi uyu mutwe ukaba urwana ariko kandi abaturage bakaba batumva ibyo urwanira bityo rero ngo kuzana kuntebe ntanga ngo cyari nk'ikimenyetso kigaragaza yuko ngo bagomba gukomeza inoza mu bantu hagati y'abaturage n'umutwe w'inyishyamba wa ee mu makumyabiri na gatatu bakunze tubazaniye iyi inkuru ivuga uburyo iyi ntama yagaragaye iruhande rwa ee mu makumyabiri na gatatu bakayihuza ndetse n'ibyo eee rpa yarwaniraga ndetse ryo kubohora ngo leta mbi benshi bakavuga bati se yu e, maktatu nayo ifite intego zo kubohora leta mbi ko leta y'u rwanda yari ihagarika genocide yakorewe abatutsi ndetse ni n'ivangura nivangu, rishingiye ku muko e, iyimu maktatu byo ni ibiki ku bose bari kukoresha intama abakozi bacu wabisesengura uko ushaka gusa wamenya yuko mu makumyabiri n'itatu ku munsi y'ejo yagaragaye ifite intama ndetse kandi bakenshi bakubihuza n'ibyo benshi bibuka mu mwaka w'ibimane cyenda na mirongo icyenda kugeza mu mwaka w'ibimane cyenda na mirongo icyenda na kane ubwo sitarago ya arapiyeyi yakoresheje nayo yari ifite intama y'agatambaka basanze ku ibara ry'umweru bakavuga bati se arapiyeyi ko yageze ku nsinzi irwana ihagarika leta mbi ariko kandi bakunzi bacu mu makumyabiri na gatatu yo ifite ikirwanya gifatika bakunzi bacu ni ukubisesengura uko ubyumva ariko kandi twari tuje kubahuziriza iyi nkuru ya eeeyemu makumyabiri na gatatu yagaragaye ifite agatamba k'umweru k'ibara rimwe benshi mu bakongomani bakaba batangiye kuvuga bati eeeyemu makumyabiri na gatatu iri gukoresha amarozi eeeyemu makumyabiri na gatatu iri gukoresha ibijyanye n'imbaraga z'umwijima imbaraga za satani bakavuga bati akakatama k'umweru gaturutse mu gihugu cya uganda mu gihugu e, bonga benshi bakavuga ko hari abaca ukwezi ko mu by'ukuri ngo ntama ngo irimo imitsindo ngngo ngo, ngo, frid sikishe pakoreshejwe za drone bakakica e, makiatatu mu by'ukuri yahita ikubita igihwere yahita mu by'ukuri igaragaza imbaraga nkeya ko imbaraga m e, maigatatu bazikura kwiriya ntama byagaragaye icungi wu mutekano cyane bakunzi bacu rero reka tubashimire yitwa ibiyaga bigari tv bigari TV jya munsi y'ividewo ukanda sabusikorayibo maze ugiye kuzajya wumva amakuru menshi cyane natwe ugiye kuzajya unatwumva n'ahangaha usibye ko tukiri no kwibara ariko amakuru yandi uzajya unatwumva hano ku biyaga bigararitivi uzajya unakurikirana amakuru y'ijwi ry'amerika abakunzi bacu turagushimiye